ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo ufite umusaraba Imana ngo ijuru ikomeze guha umugisha ikomeze kubandindira no kubagira neza muri byose mbaye ikaze mu kiganiro n'ifasha ry'umunsi uyu munsi wa none tugeze ku gice cy'ijana na 32 cy'ifasha ry'umunsi uri kumwe na Fulgence inshuti yanjye bakunda turasoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'umubwiriza igice cya 11 umurongo wa 22 aravuga ngo nyagize imbuto yawe ku mazi uko igihe n'igisohora uzayibona hashize iminsi myinshi ubigabanye 7 ndetse n'8 uko utazi ibyago bizatera mu isi ibyari byo amen uva kera hose nyikura najyaga numva bakunda kuvuga ngo bagarira yose kuko utazi irize bagarira yose kuko utazi irize rimwe na rimwe abantu bajya bakunda kugirira abantu babona inyungu umuntu akifuza kugirira umuntu neza bitewe n'uko azabona inyungu yani magambo neza ariko ufite target wamaze kubona inyungu ziri muri ibyo bintu uvuga utube rwose mugire neza ariko nanjye azanyitura uyu muryango ngushatse w'ubushuti uko nanjye mu gihe cy'akaga uzatabara niyo mpamvu rimwe na rimwe muri iyi si naje kwitegereza mbona iyo umuntu ntacyo afite akenshi kugira ngo abone abantu biragorana buryo umuntu afite abantu akagira ibintu agira inshuti agira abantu agira abamusura agira amubaza ngo baramutse ute wiriwe ute umeze ute urifuza iki yageze mu byiza no mu bibi abafite abantu ariko rimwe na rimwe udafite rimwe na rimwe n'abantu ajya abagura abamutekerezaho amuhizo ke yazo zituri kuvuga bajya abagura ariko ahangaha muri ijambo yatubwiye ngo nyagize imbuto yawe ku mazi kuko utazi ibyago bizatera ibyo ari byo nk'uko kose twagiye dusoma ahangaha kibishatse kuvuga ni iki Salomo ahangaha avuga yagaragaje uburyo umuntu akwiye kugira neza mu buryo bwose akanyagize imbuto ze atizeye cyangwa atiringiye inyungu azabonamo izarizo yani magambo aramusaba kugira cyangwa se aragusaba kugirira abantu bose neza yani magambo unyanyagize kubuzi nabutazi ugire neza uwuzi n'ubutazi urwanirira ishyaka uwuzi n'ubutazi ariko kandi agaragaza yuko nyuma amaherezo yabyo ntabwo ajya aba mabi icyiza umuntu akoze kijya kimugarukira erega gishobora no kutakugarukira wowe ubwawe kikazagarukira umuryango wawe kikazagarukira abana bawe kikazagaruka kera utagihari wowe ubwawe nyanyagize imbuto yawe ku mazi ngo bagabanye 7 ndetse n'8 ndetse unarenze kuko utazi ibyago bizatera ibyaribyo Imana umwijuru igufashe kandi gushoboze gerageza wowe ubwawe uriho kubwa impamvu Imana yagutoranyije igushyira kugira ngo ube inyungu ku bwa benshi kora Imana izagushyigikira kandi izabana nawe nkwifurije amahoro y'Imana nkwifurije umunsi mwiza uhahe uronke shalom.